abaduteze amatwi mwese tubahaye ikaze mu kiganiro cya VTRX. Dukomeje urugendo twatangiye rwo kure mu Rwanda rushya, umunyapolitiki mushya ndetse n'umunyarwanda mushya, dufatanyije n'impuguke zibumbiye muri CIRI, le Club des Intellectuels Rwandais Intègres, mu rugaga rw'abanyabwenge b'abanyarwanda baharanira ubunyangamugayo. Uyu munsi turaganira ku nsanganyamatsiko igira iti amahina n'amahindura mu Rwanda. Ni gute twakwirinda amakosa yabaye mu bihe byashize? Umutumirwa wacu mukuru udufasha gusesengura iyi ngingo ni Bwana Emmanuel Senga, ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Ismail Mbonigaba, ndi Quebec muri Canada. Abafashijwe na mugenzi wanjye Jean-Claude Murindahabi, ndi Paris mu Bufaransa. Jean-Claude Murindahabi, ndagusuhuje. Ndagusuhuje cyane Ismail, kandi n'abaduteze amatwi bose ndabasuhuza, ndabifuriza kumererwa neza aho muri hose. Jean-Claude, ni abaje batumirwa bandi dufite uyu munsi? Aho muri Canada tunari kumwe kandi na François Munyabagisha. Wiriho neza François Munyabagisha? Mukomere Jean-Claude, nawe Ismail. Kaniro muri Canada hanari Victor Manege Gakoko. Urahora komeye, ntago duherukanye. Nongeye kubasuhuza, mukomere cyane. Ikaze muri iki kiganiro. Nongeye turakubonye. Ubwo rero muri Canada rwose mwabukereye muri benshi uyu munsi. Hanyuma rero mu Bubiligi turi kumwe na Maître Innocent Twagiramungu. Uduteze amatwi, turagusuhuje Maître. Ndabashuje nanjye Jean Claude. Ikaze mu kiganiro. Ubwo rero nk'uko Ismail warutangiye bivuga, umutumirwa mukuru wabaye nk'umukomozaho, nongeye kugusubiza ijambo. Murakoze Jean Claude. Mbere yuko dusesengura insanganyamatsiko nyamukuru y'uyu munsi, ese watugezaho amakuru avugwa ku gihugu cyacu muri iki gihe? Reka dutangirire kuri iyi nkuru ya CPJ, Committee to Protect Journalists. Ni umuryango mpuzamahanga uharanira kurengera abanyamakuru, ukaba ufite icyicaro cyayo gikuru i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muryango rero watangaje ko ikibazo cy'ubwisanzure bw'itangazamakuru kikiri ingorabahizi mu Rwanda. Muri raporo nibyo Jean Claude, yego, nibyo umuryango CPJ wakoze icyegeranyo cy'umwaka w'ibihumbi 2014. Icyegeranyo rero kikaba ari cy'umuryango CPJ, Committee to Protect Journalists, ni umuryango urengera abanyamakuru. Rero icyo cyegeranyo kigaragaza ko mu Rwanda itangazamakuru n'ubwisanzure mu bitekerezo bikomeje guhonyorwa. Iyo raporo rero ya CPJ iragira iti mu nkurikizi z'itsembabwoko ryabaye mu Rwanda harimo n'iy'uko itangazamakuru riri mu nzitane. Abanyamakuru bakaba kugeza na n'ubu hari ibyo birinda gutangaza ngo buke kabiri. Jean Claude, nibyo koko Ismail. Muri raporo rero bashyize ahagaragara, raporo yakozwe ubushakashatsi, ikaba ahanini nyine yarashyizweho umukono n'umunyafurika y'Epfo nyine ukora muri iryo shyirahamwe witwa Anthony Albert. Aravuga ko nyuma y'imyaka 20 jenoside ibaye mu Rwanda,
leta y'u Rwanda nubwo byavugwaho ko hari intambwe yagiye itera mu bijyanye no korohereza ibitangazamakuru bimwe na bimwe, muzi ko nk'amaradiyo atari make yafunguye, ariko ngo ahanini ibi ngibi bisa nk'aho ari nyirarureshwa, kuko ngo mu butegetsi no mu nzego z'umutekano, igipolisi n'igisirikare ngo bikomeje rwose kugaragaza ko bizahaza bikanabangamira urwego rw'ubwisanzure mu itangazamakuru. Umunyamakuru wavuganye na CPJ akaba yarasabye ko izina rye ritashyirwa ahagaragara kubera umutekano we, aragira ati mu Rwanda perezida wacu ameze nk'Imana, kirazira kumunenga. Ibyo bigaragazwa mu buryo ubutegetsi bwafunze ibinyamakuru nk'umuseso n'umuvugizi, ubundi abanyamakuru bakaba bafungwa cyangwa bakicwa. Umubare munini w'abakora uyu mwuga w'itangazamakuru ukaba ubarizwa mu buhungiro. CPJ ivuga ko ibitangazwa ku itsembabwoko ryabaye mu Rwanda bimeze nk'umugani ubutegetsi bwigishije abaturage ko abahutu bishe abatutsi, ngo ariko kongeraho ko abahutu nabo bishwe bikaba bihindurwa icyaha bita icyo gupfobya itsembabwoko. Mu kwakira k'uyu mwaka, televiziyo BBC 2 ya leta y'Ubwongereza yabaye nk'imena ikibyimba ubwo yatangazaga ikiganiro yakozeho ubushakashatsi, ni documentaire, mu kiganiro yise Rwanda's Untold Story, ni nko kuvuga ngo inkuru zitajya zivugwa mu Rwanda. Icyo kiganiro kikaba cyaravugiwemo byinshi bishinja General Paul Kagame n'ishyaka rye FPR kuba ryaragize uruhare mu itsembabwoko, ndetse ko Paul Kagame ubwe ari we wategetse ko indege yari itwaye Perezida Habyarimana nabo bari bari kumwe nka Perezida Cyprien Ntaryamira w'u Burundi, akaba nyine ari we watanze itegeko ryo kugira ngo iyo ndege iraswe ihanurwe. Icyo gikorwa cy'iterabwoba akaba aricyo cyabaye imbarutso y'ubwicanyi bwibasiye abatutsi bwakorwaga n'udutsiko twitwaraga gisirikare ngo turahorera Perezida Habyarimana. Ubutegetsi bw'i Kigali ntibwihanganiye na gato icyo kiganiro cya BBC cyatambutse, bukaba bwarahise buhagarika ibiganiro by'iradiyo BBC mu ishami ry'Ikinyarwanda. Reka dukomereze ku yindi nkuru ijyanye Jean Claude, iyi raporo ya CPJ ariko iranengwa na bamwe banyamakuru basa n'abafitanye umubano mwiza na leta y'i Kigali, bo bavuga ko ibitagenda mu itangazamakuru bidakwiye kugerekwa ku butegetsi, ahubwo ko byose byicwa n'amashyirahamwe y'abanyamakuru, ngo asa n'aho akazi arimo. Witwa Sani Ntayombya ni umunyamakuru wa The New Times, aragira ati ntawe guverinoma yabujije ubwisanzure, ahubwo ngo ni ibifu byacu, ngo nibyo bituzitira. Jean Claude, wafite andi makuru watwongereyeho? Indi nkuru tubaganiraho muri iki cyumweru nijyanye nuko mu myaka ibiri iri imbere, kuvuga ubwo tuzagera mu 2017 nibwo hateganyijwe ko hazongera kuba amatora ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Ese Perezida Paul Kagame yaba yaravuze ku buryo buziguye nako niba atanyotewe no kwiyongeza indi manda, ese atongeye kwiyamamaza akabiharira umwe mu byegera bye, uyu nguyu akagenerwa amajwi nk'uko byagenze mu 2003 no mu 2010, hari icyaba gihindutse? Mu mezi ashize General Major Paul Kagame yabajijwe kenshi kuri iyi ngingo, ndetse no muri iyi minsi ibi byagiye bigarukaho. Iki kibazo kimaze igihe, ariko nubwo yashushe kenshi nk'ugisubiza, biragoye kumenya umugambi ntasubirwaho yaba afite ku mutima we kubera impamvu tugiye kwibukiranya. Mu mwaka w'2010 mu kwezi k'Ukwakira, amaze amezi 2 atorewe manda ya kabiri, Paul Kagame yavuze ko adakeneye kwiyongeza indi manda, yongeraho ko ngo abanyoterwa na manda ya gatatu bananyoterwa n'iya kane n'iya gatanu ndetse bigakomeza. Icyo gihe nibwo Paul Kagame yatangaje ko ngo naramuka arangije manda ye ya kabiri hatarateguwe cyangwa ubwo atarateguye uwamusimbura, ngo azaba yarayoboye nabi, ngo ntazaba yarayoboye neza. Nyamara abantu ntibashizwe,
muri Gashyantare umwaka ushize ari mu kiganiro n'abanyamakuru mu Rugwiro yongeye kubibazwa asubiza agira ati nagira ngo mbabwire ko ntashishikajwe no kuyobora indi manda rwose nzayobora manda abanyarwanda bantoreye kugeza ubu uko ari ebyiri ninzirangiza yongeyeho ko nazirangiza azahitamo gukora ikindi abona cyagirira abanyarwanda akamaro iyo mvugo ntiyabujije ko muri uyu mwaka hagaragara ibimenyetso abakurikiranira hafi politike babonye ko bica amarenga y'umukino ushobora kuba utegura imitima y'abanyarwanda kwihindura ry'itegeko nshinga abantu banyuranye rero basingiza ubutegetsi buriho bakoresheje imvugo yerekana ko umutekano w'amajyambere gukora neza ubifite ubikora kuko ubikeshwa ari Paul Kagame umuntu yatanga nk'urugero rw'ahoze ari minisitiri w'intebe Pierre Damien Habumuremyi uretse ko iminsi yakurikiyeho itamuhiriye nyamara yibukirwa kuri rya jambo yavuze mu nama y'abayobozi bakuru yemeza ko uretse perezida Paul Kagame abandi bose nawe arimo ko bishe akazi bidateye kabiri amashyaka akorera mu kwaha kwiriri ku butegetsi ku isonga PDI yaba Musa Fazil Harerimana yasabye inteko y'abadepite kwiga buryo ki itegeko nshinga ryahindurwa kugira ngo Paul Kagame abashe kugera kuri manda ya gatatu ndetse iri shyaka ryatanze igitekerezo ko manda yajya imara imyaka 5 ariko noneho umuntu akiyamamaza inshuro ashatse zose hagati aho kubera imvugo itaziguye hari abakoze isesengura berekana ko ngo Paul Kagame ashobora no kureka iyo manda ya gatatu maze agashaka umwe mu bantu bari hafi ye akaba yamusimbura murabizi ko hari abagiye bakeka ko yasimburwa n'umuhungu we hari abandi baketse ko yasimburwa n'umufasha we abandi bagakeka perezida wa Sena abandi bagakeka minisitiri w'intebe mbese bagakeka ko haba umukino nka wa wundi Vladimir Putin w'Uburusiya yakinnye we na minisitiri w'intebe Dmitry Medvedev nubwo mu ntangiriro z'ukwezi gushize umukuru w'igihugu ari imbere ya Unity Club yashushe nanone nk'uvuga ko atararikiye manda ya gatatu cyakora iyo yageragezaga kwerekana ko abanyarwanda ngo badakwiriye kwibeshya ngo bibagirwe ubafatiye runini benshi babibonagamo nko kubacira amarenga mu cyumweru gishize rero perezida mushya wa Sena Bernard Makuza yavuze ko abaturage nibashaka cyangwa bagasaba ko perezida Paul Kagame akomeza kuba ari uyobora ngo icyifuzo cyabo gikwiye kuzubahirizwa nanone abantu babifashe nk'uburyo bwerekana ko manda ya gatatu isa nkaho yamaze kwemezwa nabi bukuru kuko ngo iyo mvugo idatanye na busa niyavuzwe na perezida Museveni ubwo bamubazaga niba ubwo yatangazaga ko azongera kwiyamamaza yakoresheje imvugo rero igira iti babarire abagande ngo bamusabye gukomeza kuba perezida ntabwo ari ku bushake bwe ngo rero ubwo babimusabye nyuma y'imyaka 28 ngo agiye kongera rwose yiyamamaza Ismail Jean Claude warakoze cyane Jean Claude birumvikana yuko ibibera mu gihugu cyacu cyangwa se ibishobora kuba habera mu minsi iri imbere birimo kudushyira mu rujijo mu bindi gihugu kubera yuko bisa naho amategeko cyangwa se inyandiko tuvuga yuko igihugu cyagombye kuba kigenderaho abantu barimo kuzishyira mu gihugu ku buryo bashobora kuzijyana cyangwa kuzerekeza aho bashatse ibyo ntawamenya rero niba perezida Kagame azava ku butegetsi cyangwa se azabugumaho urwo rujijo rukaba rukomeje kuzanwa n'abantu twakwita inkomamashyi z'abanyapolitike ndetse nta gushidikanya ko hari n'inkomamashyi z'abanyamakuru aba bantu nibo bagombye kuba ari urumuri cyangwa se bamurikira rubanda ariko biragaragara yuko ari bo bakomeza kubajijisha urugero ni nk'hano tubona abanyamakuru mu gihe biba bigaragara yuko
ubutegetsi bugira gutya bugahonyora uburenganzira bw'abaturage ariko hakavamo abanyamakuru bajya imbere y'abandi bakabona ikibazo bakavuga bati reka da ntacyo leta yadutwaye ibibazo ni twebwe twenyine. Ntabwo abona yuko hari abanyamakuru bafunze, ibinyamakuru byafunzwe, abanyamakuru bishwe, abanyamakuru birukankishijwe bari mu mahanga mu buhungiro ariko bakavuga ati reka da ubutegetsi ntacyo kudutwaye. None se Jean Claude, ibi bisa n'ibyo bavuga mu kinyarwanda ko nta murozi wabuze umukarabye. Nibyo Ismail, politike yo mu Rwanda ngira ngo ntabwo ari ikintu umuntu yavuga ko muri ibi bihe aho tugeze hari ibintu byigaragaza. Ubundi mu myaka yashize hari uburyo umuntu yakwita ko ari nk'amayeri, ku buryo nko gukora isesengura byabaga ari ibintu bigoranye kugira ngo umuntu amenye mu by'ukuri ikigambiriwe. Ariko muri iki gihe ngira ngo sinzi niba navuga ngo amayeri yararangiye, ubona ibintu bishyirwa ku karubanda, ubona n'imvugo itagorana kugira ngo umuntu mu by'ukuri abone ikihishe. Muri iki gihe abanyarwanda ngira ngo nubwo batavuga menshi bahitamo gucisha make, ariko hari ibintu bigaragarira buri wese. Ngera ikintu nakubwira kuri icyo kibazo Ismail mu by'ukuri ni uko ntitwibagize umugabo witwa François Munyabagisha, ntitwibagize yuko akunze kutwibutsa ko uko byagenda uko ariko kose kabone naho byaba bigaragara ko ibara ari umweru, abantu bose babona ko ari umweru, ariko hakagira uwifuza yuko cyangwa se umuntu ushyigikiwe avuga yuko mu by'ukuri abantu bakwiye kuribona ko ari umukara, ntazabura abantu koko nabo bavuga ko ari umukara kandi babona ko ari umweru. Ibyo ngibyo ni mu buzima busanzwe, cyane cyane muri politiki, ibyo ngibyo ni ibintu bibaho. Ariko ibintu byo mu Rwanda aho bigeze, yewe n'itangazamakuru murabona nkatwe turavuga tuti turi abantu tudafite aho tubogamiye, ariko hari igihe kuvuga ko ibara ari umweru kandi umuntu abona ari umukara, cyangwa kuvuga ko ibara ari umukara kandi umuntu abona ari umweru, ngira ngo aho ngaho ibintu bikwiye kujya tugerageza nubwo tudafite aho tubogamiye, ariko ikigaragarira buri wese kikaba kigaragara. Niba bavuga bati hari abantu ikintu nanjye kintangaza ni cyo Jean Claude, ikintu gitangaza abantu benshi no kumva yuko nk'abanyamakuru bazwiho yuko ari bo bantu bashinzwe kumurikira rubanda, bakavuga bati ubundi twitwa ubutegetsi bwa kane. Ubwo butegetsi bwa kane mu nshingano zacu dufite ni izo kugira gutya tukajya dukebura ubwo butegetsi bundi bwa mbere n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu, tukavuga ni mukomeze munogere rubanda. Ubwo rero iyo abanyamakuru baza bahutera bakajya gushaka ubushyuhe mu mashuka ya guverinoma, baza ari nk'abacanshuro batazi ko ari bwa butegetsi bukwiye bufite ingufu bugomba kubwira ubundi butegetsi nimurekeraho. Twebwe dufite mu nshingano zacu kudisipurina, tukabakebura, tukavuga tuti nimutungane. None nk'abo banyamakuru wababaza icyo bita affaire cyangwa se scandale du Watergate. Iriya scandale bavuga iriya affaire yavanyeho Perezida Nixon muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bazi yuko ari abanyamakuru babikoze. Ariko mu Rwanda ibihumbi 40 by'abaturage mu Ruhengeri na Gisenyi baraburirwa irengero, abanyamakuru bagasa n'abibereye muri vacances. Imirambo y'abanyarwanda ikaboneka mu kiyaga cya Rweru. Ngirwa abanyamakuru zikaba ku isonga mu gutekinika ibinyoma zikumvikanisha yuko abo bantu bahotowe bakajugunywa mu mazi bahambiriwe akandoyi ngo abo bantu si abanyarwanda. N'igihe ikindi cya gatatu, ukumva umuyobozi mukuru w'igihugu, perezida wa repubulika, avuga ati bana b'abahutu nimupfukane musabe imbabazi abana b'abatutsi ku by'ibyaha byakozwe na baso cyangwa na basokuru. Abanyamakuru bati yego mwidi, aho kumubwira bati ibyo uvuze ni skandale.
murumva abaduteza amatwi cyangwa se reka duhere ku batumirwa bacu batubwire icyo babitekerezaho. Ubwo ni mbere y'uko tujya ku ngingo nyamukuru y'uyu munsi. Victor Manegeka koko, iyo ubona imyifatire cyangwa se imikorere y'abanyamakuru y'abantu bashinzwe kumurikira rubanda bo basa naho ahubwo bari mu mashuka amwe na guverinoma, ubitekerezaho? Pardon. Urakoze Ismael. Icyo kibazo twaragiye tukigarukaho kenshi, si abanyamakuru gusa, hari n'abanyabwenge, hari n'abakozi ba leta se bagombaga gukora akazi kabo ka tekiniki bativanze mu bya politike, ariko byose bigaruka ku by'umuntu yakwita regime politique se repubulika yakuriyemo. Tufatira aho ngaho twe kujya muri monarchie ya kera kuko twaba tugiye kure, dufatira ibya hafi. Ni ukuntu twatojwe muri repubulika. Gutozwa rero murabona ko repubulika ivuka nubwo bwose yashyiraga imbere ibintu byo kwishyura ukizana, ibintu fondamental bya liberté. Ntabwo iyo ibintu byo kwisanzura mu kuvuga, mu gutanga ibitekerezo, mu kuvuguruza twigeze tubyigishwa tunabitozwa, ahubwo twabaye nk'abakurikira iteka kuvuga igiturutse ibukuru, igiturutse ibwami ko ari cyo kizima. Aho rero biracyari muri bya bibazo. Abandi muramwumva? Turamwumva, ushobora gukomeza Victor, turakumva. Okay. Aha rero biracyari muri bya bibazo natwe twibaza muri Siri, koko niyo tudakwiriye nk'abanyarwanda, nk'abantu b'abanyabwenge b'urumuri, n'abo banyamakuru barimo gutekereza ukuntu ibyo bintu twabihindura, kuko noneho umuntu akajya avuga icyo yumva kimuri ku mutima, akagivuga atitangiye itama, akagivuga atavuga yuko hari umukurikirana. Ikindi kandi umuntu yakongeraho nuko kuko mu bihugu byo muri Afurika si u Rwanda gusa, mu bihugu bikennye ibintu koko by'inda ni ikibazo gikaze, kubera imishahara ni mikeya, ni mitoya, abantu gushukishwa rero amafaranga. Nta muntu n'umwe utari corruptible. Ikibazo ni ukumenya priye. Rero urumva iyo abanyapolitike ko aribo bamenyereye gukina iyo mikino, iyo bamenye bati kanaka nyine umuntu wamudahira akamuha gakeya, urumva bamuguze ibintu rero bikajya ntibigende nk'uko byagomba kugenda. Icyo nasozerezaho ni uko abanyamakuru, urwego rw'abanyamakuru kameme rufite uruhare runini, nubwo bwose tuvuga ko ibintu bitari shyashya, rugerageza kwigisha abaturage, ko n'abaturage cyane cyane bakeneye kugira ngo bamenye icyo abantu babitekerezaho, ibitekerezo binyuranye. Tukaba rero twumva yuko twakomereza aho ngaho, naho mu by'ibyo Jean Claude yavuze asubiramo ibya François Munyabagisha, nta wabuze umuntu rimwe na rimwe kuvuga ko iri bara ritari ryera ko ari umukara kandi abantu bose babona ari umweru. Allo Ismail, turacyari kumwe? Mu gihe Ismail ataragaruka, turagira ngo nk'uko yari yatangiye abivuga, iki kiganiro kiri bwibande ku ngingo, ku ijambo rifite ireme tugiye kugezwaho na Emmanuel Senga. Emmanuel Senga, twongeye kuguha ikaze, turi kumwe, uduteze amatwi? Ndabumva Jean Claude, mukomere cyane, mukomere namwe ba Manege n'abandi duhure mu kigo. Yego, urakoze cyane. Ni iki rero ugira ngo rwose tuganireho, ingingo wumva mu gihe nk'iki ngiki twaganiraho? Yego Ismail, wagarutse ku murongo. Ismail, twe turakumva, nawe uratwumva?
reka Ismail ndongera mugerageze muhamagare numve ko ajya ku murongo. Ubwo reka dusubize ijambo Emmanuel Senga. Twifuje yuko ukurikije aho ibihe bigeze mu Rwanda ko adushakira, hari byinshi abantu bakaganiriyeho, ariko turagira ngo kuri uyu munsi utubwire icyo rwose wifuza ko twaganiraho, noneho dusangire ijambo uko twese tungana. urakoze Jean Claude, urakoze cyane. Nifuje ko muri uku gusangira ijambo hagati yacu twareba ibintu byakunze kugaragara mu gihugu cyacu byaranze politiki y'u Rwanda rwacu, ibintu byakozwe cyangwa se bitarakozwe ariko byarashobora gukorwa kugira ngo igihugu cyo kugwa mu gihirahiro nk'icyo cyaguyemo ejo bundi, n'ubu kandi kigikomeza kuba kikirimo. Aha iyo urebye uko yenda duhere mu gihe kifatika cya 1990, mu mwaka w'1990, sinashatse kujya inyuma cyane kuko twagira ibintu byinshi twavugaho. Nashatse guhera mu mwaka w'1990 intambara iteye kugeza amagingo aya. Intambara iteye muri 1990 hahindutse ibintu byinshi mu gihugu, barazambye, ibintu byarashuye, abantu barapfuye, ariko umuntu akibaza ati ese nta kintu cyashobora gukorwa kugira ngo ibyabaye byo kuba bitarabaye. Guhera muri 1990 umuntu yakwiye ati niki cyakozwe kandi cyashobora gukorwa u Rwanda rukagira amahoro kandi rugakomeza inzira yo kwiteza imbere mu bice byose by'ubuzima. Impamvu z'iki kibazo ni ukubona ibintu bigenda nabi kandi byashobora kugenda neza, ndetse binagaragara ko nta cyakozwe ngo ibintu bibe byahinduka neza. Iyo witegereje amakuru igihugu cyacu kirimo, wibaza niba bikomeye kubona ibisubizo by'ibibazo biba bigaragara. Kenshi na kenshi bitanakeneye gushaka kuri. Urugero rworoshye navuga ni nko kumva ko ikibazo cy'impunzi cyakurukanye kikagera n'igiteza intambara gikomeza. Umuntu yibaza niba abanyapolitiki b'icyo gihe barabibonye, barabonye icyo kibazo kizamuka, cyangwa se bakihoreye babishaka. Tumaze kumva ko hari amahirwe yagiye acika abayobozi mu gukemura ibibazo by'igihugu cyacu. Akazi kacu twiyemeje twebwe muri VPLX ni uko kwerekana aho ibibazo biri bishoboka, tukaba twavuga n'uko twumva yenda byabonerwa imiti, n'inshingano yacu yo gusesengura uburyo bwagiye buboneka bwo gusubiza ibibazo ariko ntibukoreshwe. Ingero ntaga ni ingero nkeya cyane zidufasha kuvumbura n'ahandi hagaragara yenda ubundi buryo bwo guhindura ibintu ariko ntibukoreshwe, bityo tukaba twafasha mu gusesengura ibibazo kugira ngo bibonerwe mu bisubizo nyabyo. Uruhare rwacu muri VPLX kimwe n'ahandi hose hari imbuga z'impaka zishaka kugeza ibisubizo ku banyarwanda. Uruhare rwacu ni ngo gushaka kumurikira abanyapolitike cyangwa se abayobozi, tukabamurikira tubereka ibibazo biri ku buryo biborohera no gushaka ibisubizo bamaze kumva neza aho ikibazo gishingiye. Mu kiganiro cy'icyumweru gishize murabyibuka twaganiriye ku bimenyetso bigaragaza impinduka muri politike y'igihugu cyacu, aho twagaragaje ko abanyabwenge aribo bafite uruhare runini rwo gusesengura impinduka zikenewe kugira ngo akaga u Rwanda rwahuye nako katazongera kurugwirira. Muri make abatumirwa ba VPLX n'abanyamakuru basangiye ibitekerezo bigize ishingiro ry'impinduka yifuzwa mu biranga umunyapolitike w'umunyarwanda. Tukaba twarasanze ko impinduka nyayo ituruka mu kumenya ikibazo
ukamenya icyo ari cyo maze agashakwa igisubizo kikiboneye. Igikunze kugaragara rero ni uko abanyapolitiki ibisubizo by'ibibazo bitasesenguwe ngo bateganye icyerekezo n'ibikorwa bisubiza ikibazo cyagaragaye. Ubuyobozi buba bufite inshingano yo gushaka ibisubizo biba byagaragajwe n'abanyabwenge aho gushaka ibisubizo uko bubishaka, uko bumva babyifuza. Igihugu cyacu cyaranzwe n'uruhererekane rw'ibibazo kuva ku ngoma ya cyami na gikolonizi kugeza magingo aya. Icyakunze kubitera ariko ni uko abategetsi cyangwa abayobozi uko basimburanaga nta wigeze ashaka gusubiza ibibazo abaturage bari bahanganye nabyo, ahubwo buri gihe hashakagwa inzira zoroshye zo kugera ku butegetsi no kubugumana, ahasigaye umuturage akayoboka. Nta na rimwe hashyizweho ingamba zo gushaka gusubiza ibibazo by'ingutu abanyarwanda babaga bafite. Buryo twavuga nk'ubusumbane ku moko y'u Rwanda ni ikibazo cyakunze kugaragara, cyagaragaye cyane ku ngoma ya cyami. Nubwo wenda twavuga ko revolution muri 1959 yashubije iki kibazo, navuga igice, ariko yabikoze itera ikindi gikomeye, ikibazo cy'ubuhunzi ku bana bamwe b'u Rwanda. Ikibazo cy'ubuhunzi kigikurikirana ubu ngubu u Rwanda ni ikibazo cyatangiye muri icyo gihe, kiba cyaraboneye igisubizo, kandi kugeza n'ubu gikomeje gutera ingaruka zigaragara. Urabona ko cyakomotse kuri ubwo bushyamirane bwari hagati y'amoko n'ubusumbane n'imiyoborere yaranzwe no kwikubira ititaye ku nyungu rusange za rubanda. Ikibazo cy'impunzi kuva kera cyagaragara ko kimeze nk'ikirunga kizaruka igihe icyo ari cyo cyose. Nta wigeze agisesengura ngo yerekane uko giteye n'umuti cyabonerwa. Ubutegetsi bwasimburanye ntibwigeze bushaka kukiga ngo bukibonere umuti urambye. Nka Repubulika ya Kabiri yifuza ko impunzi zisaba ubwenegihugu mu bihugu byazakiriye, ikibazo kikumva ko cyaba kiboneye umuti. Ibi ntibyari gushoboka kubera ko impunzi aho zari zarahungiye ntabwo zarifashwe kimwe, kandi urebye nta muntu wishimira kubura uburenganzira bw'ibanze ku gihugu cye. Umuntu uwo ari we wese afite uburenganzira ku gihugu cye, nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kuba umuvuzi. Ibi rero gushakira ikibazo cy'impunzi kuzisabira aho zitura mu mahanga ntabwo cyari igisubizo na gato. Niyo mpamvu zatumye, nkeka ko arizo mpamvu zatumye impunzi zishora mu bikorwa by'intambara. Muribuka izi ntambara zabaye ziyitaga inyenzi, ariko ibyo byose byari ikimenyetso gikomeye cyo kwerekana ko hari abandi banyarwanda batari mu Rwanda kandi bashaka kurugarukamo kuko barufite uburenganzira busesuye. Icyagaragaye ni uko Repubulika ya Mbere n'iya Kabiri nta nimwe yigeze ishaka kuba yasesengura ngo isuzume iki kibazo ikibonera umuti urambye. Birumvikana ko icyagombye gukurikiraho ni uko ababujwe uburenganzira bwabo baje ku ruhembe rw'umuheto batera igihugu mu 1990. Aha rero umuntu yavuga ati niki kitakozwe kandi cyarashobora gukorwa. Ikitarakozwe mu by'ukuri mu magambo make cyarashobora gukorwa n'ukwicara bagasuzuma icyo kibazo cy'impunzi bakagisesengura, bazisanga aho ziri, bavuga n'ibihugu zirimo, igihugu ikibazo bakagiha umwanya wacyo bakagishakira ibisubizo biboneye. Nubwo ubutegetsi bwa Habyarimana bwari buzi neza ko impunzi zishobora kuba zatera ziturutse muri Uganda, ntibwigeze bushaka kugishakira umuti, ahubwo bwahisemo gushyigikira urugamba rwa Museveni kurinda ageze ku butegetsi. Bwibagije ko ingabo za Museveni ahanini zari zigizwe n'impunzi z'abanyarwanda. Ibintu byagaragaraga ko neza ko nizimara gufata ubutegetsi muri Uganda, u Rwanda rwo rwari rutahiwe. Ikiba cyarakozwe kitakozwe ahangaha kwari ugutekereza uko icyo kibazo cy'impunzi cyakwigwa kikabonerwa umuti nyawo, aho gukeka ko Museveni u Rwanda rumufasha gufata Kampala azahindukira akabatuza impunzi. Niyo bishoboka kandi
ikibazo cy'ubuhunzi cyari gusigara ari cyose kuko kitari gikemuwe n'impunzi ubwazo. Ari umuntu ubaye impunzi babariya ziha aho zitura, ntabwo zari kuba zabigizemo uruhare, ntabwo ibyifuzo byazo bambe byari kuba byakurikije. Ikibazo kimaze kuvuka, leta ifite ibimenyetso byose ko abateye ari impunzi zishaka gutaha, ubutegetsi bwahisemo kutagisobanurira abaturage ngo bamenye impamvu z'intambara, bityo bamenye uko bayirwana. Kubera kutabwizwa ukuri rero, abanyarwanda leta yabo yabashyizemo ko wateye ari umututsi, ko umwanzi agomba gufatwa nk'umwanzi, bityo abaturage bishyiramo ko umututsi ari umwanzi. Ni nacyo cyatumye jenoside ijya kuba, wabonaga abaturage mu bwicanyi bwabo bumva ko kwica abatutsi muri 1994 bidakomeye cyane, kubera ko mu mutwe bumvaga barimo kwica umwanzi, bumvaga bikiza umwanzi. Iyo haza gutanga ibisobanuro bihagije ku bwoko bw'intambara yari yashora, kubizanamo ubishyamirane bw'amoko ntibyari kubangukira abanyarwanda. Imivu y'amaraso yatembye ntiba yarabayeho, impunzi zongeye guhunga ntiziba zaragiye, ibyasenywe byose biba byararokotse. Icyakurikiye intambara nacyo cyashoboraga kwirindwa, ni imbogamizi zabangamiye ubwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda, bityo abatsinze intambara bananirwa gukata ikoni n'ubumwe. Nyamara ahangaha Perezida Kagame na FPR ye bari bafite uburyo budasanzwe bwo gukora ibyananiye bababanjirije, aho kubikora hakurikiyeho ubwicanyi bwo guhora, imfungwa zitaciwe imanza, ishyamirana hagati y'amoko no kurebana n'ingwe hagati y'abanyarwanda bahakurikijwe aho bahoze, abahungutse n'abahoze imbere mu gihugu, bashyirwaho amategeko n'inkiko zihana bamwe zikarengera abandi, bavangura imfubyi, bashyiraho ubusumbane buvangura bushyira imbere abatsinze, bugakinagaza abitwa ko batsinzwe, hibagijwe ko intambara yakozwe hagati y'abasirikari b'impande zombi, itakozwe hagati y'abaturage uko basangiye amoko. Icyananiranye gukorwa, cyarashobora gukorwa ahangaha, ni uguhera ku byari bimaze guhungabana kubera intambara, hagakurikiraho imvugo n'ingiro zihumuriza abanyarwanda, cyane cyane abashowemo intambara n'abarokotse jenoside, hagamijwe gutangira u Rwanda rushya rudashyamiranya amoko, gashimagiza abitwa ko batsinze ngo rusuzuguze abitwa ko batsinzwe. U Rwanda ruca burundu ubusumbane hagati y'abana barwo, hashyirwaho amategeko ahana kimwe abakoze ibyaha bose. Ikigaragara kandi nuko kubera ko abatsinze bari barakoze ibikorwa by'ubwicanyi, bahisemo kubangamira ubutabera kuri bose. Hatari ubutabera, hatariho kureshya hagati y'abanyarwanda, nta gutekereza ubumwe, nta gutekereza ubwiyunge byashobokaga. Byose byaheze mu madisikuru, nta gikorwa kigaragara. Komisiyo z'ubumwe n'ubwiyunge kimwe n'uburenganzira bwa muntu byahindutse amagambo atubakiye ku kuri. Ni nayo mpamvu adashobora kugera ku nshingano, aya makomisiyo adashobora kugera ku nshingano yashyiriweho. Ku birebana n'uruhare rw'amahanga ku ntambara y'u Rwanda, ndagira ngo ngire icyo bivugaho, kuko intambara y'u Rwanda ntabwo yarwanywe yatewe cyangwa se ikarwanwa n'impunzi gusa. Impunzi zabonye imfashanyo z'inama, za diplomasi, imfashanyo z'ibikoresho, ariko ikizwe nuko mbere na mbere leta yari izi neza ubwoko bw'abateye igihugu n'impamvu z'icyo gitero. Yari izi neza ibihugu bishyigikiye impunzi muri iyi ntambara, ari byo Uganda, Amerika, Ubwongereza, ariko kwegera ibyo bihugu ngo basabye imishyikirano itaziguye, imishyikirano ibyo bihugu n'impunzi mu kintu nakwita platform bagakorana. U Rwanda rwarazwe no kudasobanura imiterere y'intambara abari bayi inyuma, ahubwo rurangwa no gushyira ingufu mu gusaba ubufasha ku gihugu cyasangaho kidukoloniza ari cy'Ubufaransa. Imigirire yaje abanyarwanda mu gihirahiro ku buryo abanyarwanda batigeze bumva
neza uko ubwoko bw'iyo ntambara, ubwoko bw'ibisubizo bashaka. Abanyarwanda ntibasobanukiwe, abateye abo ari bo, ikibazo cyasobanuwe nabi, bityo no ku imiti bikorwa nabi bikaba byaragize ingaruka nyinshi. murakoze Emmanuel Senga uduhaye mu nshamake y'ishingiro ry'ibibazo u Rwanda ruhora ruhanganya nabyo. Bigaragara yuko u Rwanda ruhora mu mukino twakwita amahina, akenshi ayo mahina agahamagara amahindura. Twabikomeje kuko ubushize nk'uko bivuze uti twabikomeje ubushize tuvuga tuti ayo mahindura uko abayeho aherekezwa buri gihe n'amahano, agaherekezwa n'ivu y'amaraso. Ndetse bisobanuye ko u Rwanda rugera mu ikorosi, shoferi agasa n'usinziriye tukibona ku manga. Emmanuel, yenda reka nze mbaze abatumirwa bandi bacu turi kumwe, nko ku kibazo cy'impunzi wavuze yuko gisa naho ari cyo nyina w'ibindi bibazo byose. Iki kibazo kugeza uyu munsi cyaburiwe umuti mu Rwanda, ahubwo ukabona kigenda kirushaho gukomera uko bwije n'uko bukeye. François Munyabagisha mu gitabo amahindura wanditse uyu mwaka ugaruka kenshi kuri icyo kibazo, ariko usa naho nawe njyewe nsa naho ntabonye umuti waba ukivugutira. Tumurikira aho ngaho ku buryo we wakitegereje. We ntahabona, ariko abantu b'abanyabwenge bize bazi aho umupaka w'u Rwanda ugarukira, bazi inyuma y'u Rwanda uko bimeze. Abantu bize bashobora gusoma bakamenya mu nkambi uko bigenda, bakamenya kuba hanze igihugu cyawe wavukiyemo uko Emmanuel yabisobanuraga, bakamenya ingorane zihari. N'iyo umuntu yaba ariho neza nta kibazo rwose, abantu bagera hanze ari impunzi bakabaho neza kurusha uko mbese bari kuba no mu gihugu. Ariko burya umutima wawe, aho umutima wawe uri ni ikintu gikomeye cyane. Ahantu ubitse umutima wawe ni ikintu gikomeye mu mibereho y'umuntu. Ariko umuturage wo kondiza yagombye kuba agisobanukiwe, kuko arabizi yuko hari umuturanyi we washushubikanyijwe aba impunzi aragenda. Umuturage wo kondiza yagombye gutekereza ko umuntu hari igihe bizaba ngombwa kugaruka. Noneho rero nkabusanga ikibazo yavuze yuko ikibazo naho ni abanyabwenge batakora akazi kabo. Noneho rero icyo kibazo nanone tukajya kugishaka mu by'ukuri mu mizi ya repubulika, kuko yaba abanyabwenge nitwicara tugasesengura repubulika tukamenya imiterere yayo, tukamenya ukuntu yubakwa, icyo kibazo kizarangira tutagombye no kwiyuba rwose. Emmanuel Senga yavuze ati repubulika ya kabiri yashakishije umuti. Niba mbyibuka neza avuga ati Perezida Habyarimana yasabye Museveni kugumana abo bantu, abo banyarwanda, ndetse arakeka yuko hari naho yafasha abaturage bari mu Rwanda batari impunzi abajyana muri Gabon, donc mu rwego rwo kugira ngo arebe uburyo kubera ko igihugu rwose ari gitoya, ibyo ngibyo birazwi, ni igihugu gitoya n'abaturage benshi. Perezida Habyarimana bivuga ko yaba yaragerageje kujyana abaturage muri Gabon, ndetse ngo hari n'abagezeho bicwa na Tsetse. Ndakeka ko atari Habyarimana, ahubwo ni Kayibanda muri les années 60. Kayibanda yakoze iyo kampanye yo kuvuga ngo u Rwanda, abanyarwanda bajye hanze. Bon, noneho ibihugu nabyo bikamubwira biti twoherereza abantu bize, ariko nawe akavuga ati nose nimboherereza abantu bize kandi aribo nagomba kuba inkingi y'amajyambere y'igihugu, bizagenda bite? Muri za Gabon hari abagiyeyo koko bari bicwa n'intuza niba n'amasazi n'aba n'iki, ariko hari abandi baje kwitegera bariyo. Yewe icyo nashakaga kubabaza, ikibazo nari mfiteho, yenda Emmanuel Senga ni umuntu wabaye umukozi mukuru mu nzego za leta zikomeye mu rwego rw'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Ndashaka kumenya niba uwo muti warigwaga n'urwego runuru, cyangwa niba cyari ikibazo perezida yumvaga ari ikibazo cye ku giti cye, akajya kuganira na mugenzi we w'umuperezida muri Gabon, muri Uganda, ati mfatira aba bantu.
nimumbwire uburyo icyo kibazo kigwaga. niba umpaye ijambo Emmanuel nk'umuntu we wakoze mu rwego rwa parlement yenda ese abahagarariye rubanda intumwa za rubanda zigeze ziga ikibazo nk'icyo ngicyo cy'impunzi uburyo kigomba kubonerwa umuti? urakoze Ismail ahangaha ndagira ngo nibutse ko parlement nayigiyemo ku buyobozi bwa FPR bivuga ko iki kibazo nta na rimwe bigeze bakiga ko kitari gihari, ahubwo bifuza ko nizagiye hanze zagaruka, kubera nyine ko umuntu atabyirengagije bari bazi icyo bakoresheje ubuhunzi bwabo, nabo barafite ubwoba ko niziguma hanze zizakora nk'ibyo bakoze. aha niho hari ikibazo, nta n'urundi rukundo rurimo. iyo bavuga ngo baracyura impunzi ni ubwoba baba bafitiye icyo zakora ziramutse zifashe intwaro. ariko rero ibindi bizimbuza kuba batarigeze yuko Emmanuel urumva FPR mbese ikibazo ishobora kuba ikihweza neza ikabiza uburemere bwacyo. ese umuti yabitanga urahari? oya, nibyo nshaka kugeraho nuko muri uko gushaka gucyura abo bari barahunze ntabwo ibacyura ibasubiza uburenganzira bwabo. niho hari ikibazo, ibacyura ibashyira mu abenshi bafunga, abenshi bahatira kugenda kwitwara nk'abaturage ba seconde zone batagira ijambo, ku buryo usanga umuntu niyo yaba yaratashye yenda batanamufunze ariko agenda yuba ku buryo hariho bahitamo ko atashaka gutaha kubera ubwo buzima bwa kabiri bundi yagiye agarutse mu Rwanda. kwibariza nanjye ya Ismail kuko arimo arabaza ibibazo, yego afite ibisubizo ndabizi, abanyamakuru niko bakora, babaza abantu ibisubizo babifite. Kuko Ismail ushobora kujya mu gishanga ukagenda ukajya gutema ubusuna, imishako y'ubusuna ku bikangaga. Kira n'ibyo bishoboka. Abona ubusuna bugira ibishako hejuru, ugacana ibyo bisako ukaba wagenda ukongera ugatera. Wowe ushobora kugenda ugashaka ibyo bishako ubusuna ku bikangaga. Icyo nshaka kukubwira ni iki? Urumva? Icyo nshaka kukubwira ni iki? FPR intambara baje bavuye mu buhungiro, ariko baza bakoresha bashyiraho ubutegetsi nk'uko nkunze kubivuga bw'igisuti. urengera ngo batekereze bashaka ingamba zo kugira ngo bazane repubulika. tutarakora ya misa yo kugira ngo dusubize tureme repubulika nya repubulika, ntabwo bashobora kubigeraho. Turabasaba ibintu badashobora kubona. Ikindi rero, navuga nti mwibuke muri 90 muri 90 amashyaka menshi aza, hari umuntu wabaye populaire na n'ubu ngubu aracyari populaire, yabaye popularize par ikintu cyitwa ngo rukokoma. Rukokoma yari iki? C'était les états généraux de la République. Muri 90 babonaga yuko ni ya misa wavugaga, ni ya misa. Muri 90 abantu nakwita abanyabwenge babonaga yuko u Rwanda rukeneye état généraux de la République. Yego iyo bavuga ngo rukokoma, numvaga ko ari urubanza rwo kujya guca imanza kuvana igihugu bwicanyi bwa bwarabaye muri za 73. Ntabwo yari République koma de la République en tant que telle, ariko u Rwanda rukeneye rukokoma de la République. Nuzamuka muri 60 muri 59 hari hakeneye rukokoma de la République. Nkeka ko ari abanyabwenge bayatse iburizwamo n'abarunari. Muri za 68 cyangwa 7 habaye abanyabwenge bamwe berekanye bati dukeneye rukokoma de la République. Abantu babita ngo bataye umurongo, urumva, bateshwe umurongo. Ayo ni amakorosi Nsenga yavugaga, urumva. Abantu bateshwe umurongo aho kugira ngo bumve ko hari abantu bazanye urumuri hariya ngo bicare bavuga bati mwabanyabwenge bwe noneho nimutusuzumira icyo kibazo mu gicukumbure
noneho muduhe ibisubizo muri none François Munyabagisha ko uvuga ko dusaba FPR kidafite watereye utwatsi no kuvuga ko ntago yishobora ntago ifite abanyabwenge bashobora kuyereka yuko hari ibikeneye gukorwa. FPR burya iyo umuntu agiye muri system, iyo uri muri system à l'intérieur ntabwo ushobora gusuzuma iyo system. Ufashe intuza urubuto rwiza igishyimbo kizima ukagishyira mu mufuka urimo imungu, noneho ugategereza ko icyo gishyimbo kizivugurura noneho kikabyara ibindi bishyimbo byinshi, noneho za mungu zigashira. Aho ngaho sinzi ibyo ushaka kugeraho. Noneho system ntabwo ishobora kwivugurura, ibyo ngibyo ntibishoboka. Par contre hari abantu bayivamo bakajya hanze b'abanyabwenge. Hari abanyabwenge bareba bakavuga bati iyi system twebwe ntabwo bimwe mu mwanya wa Victor yavuga ngo nta muntu utari corruptible. Ce n'est pas vrai. Hari abantu incorruptible akaba arimo akabagaburiwe neza, ariko akareba akavuga ati oya ngewe mfite impagarike ntabwo ngiye kurampa, agasohoka akajya hanze akavuga ati reka rero noneho ndi hanze ntabwo ndi muri system, reka mbabwire mbamurikire mereka aho ibibazo biri. Ibyo birimo birakorwa, ariko nta ikibazo nuko bigenda bikorwa ari nyakamwe panda ko bikorwa hakaba hari abandi bagenda nanone basisibiranya igihe bamwe batsa utudadowa abandi bakatsa amatara y'umukara y'intuzi. Mu mwanya mwavuze abanyamakuru, mwavuze ku banyamakuru, ndagira ngo mumbabare gatoya ngira ikintu bivugaho. Dufite ikibazo gikomeye cyane, dufite ikibazo gikomeye cyane, kuko mu kibazo dufite haba ari n'abanyabwenge cyangwa n'abanyamakuru n'iki abantu tucara hariya ibyerekeye par exemple Kagame na regime ya FPR tugomba kubivuga ni ibibi gusa, nta kubona yigiza, ni ibibi gusa. Umuntu ko akumva yuko bibujijwe kuba yagira ikiza abonayo, urabyumva? None akanahindukira akavuga ati kubera ko abanyamakuru ari urwego tugomba gushingiraho demokarasi, ni sakere ntabwo tushobora kuvuga ibibi byarwo, ntabwo tushobora kubuninga. None ugasanga undi nawe wo muri system ya FPR nawe akumva yuko ngo Kagame ni byiza gusa ntashobora kugira ikintu aninga. Par contre none n'abandi barimo bagerageza gucukumbura bakerekana ibibazo bakavuga ati hari ibibazo nyamara, nabo bakumva yuko no bari n'ibipinga bari abantu ntabikigenda. Urumva rero ko iyo abantu bateranye umugongo gutyo hari ikibazo. Tugomba rero kwiga ukuntu twebwe dukora twanaliza ibibazo, ibyo byose tukabyanaliza tukabivuga nta tabu. Kwiga ikibazo cy'abanyamakuru, mu by'ukuri dufite ikibazo cyo kugira abanyamakuru. Ese tugira abanyamakuru? Hari igihe tuvuga ngo regime ntabwo iha ubwisanzure abanyamakuru. Wavuze uti hari abanyamakuru batafite colonne vertébrale, ariko se turabafite bafite colonne vertébrale. Reba n'ukuntu abanyamakuru mbese ubu ngubu ngo niho basigaye bafite ishuri ryigisha muri université le journalisme. Mbere yaho kugeza muri 94 harya twararigiraga, uretse ko bajyaga babohereza hanze, ariko ugiye kwiga journalisme nawe akagenda yoherejwe na leta, akaza agomba gukorera leta ari muri mure ya leta, atari umucancuro wa leta, akaza n'umucancuro wa leta, akaba adashobora gukontorora leta, kugukritika leta, kugira ngo avuga ati si ugukritika gusa, kugira ngo akritike ari independent, avuga ati voilà hariya bira ntabwo bigenda neza, ngo abishime, noneho abishimagize rwose ibintu bigenda neza, noneho nibitagenda neza nabyo abyerekana, avuga ati bira ntabwo bigenda neza. Noneho comme ça leta gouvernement abanyepolitike bakabona ibyo bakosora. Icyo kintu dufite ikibazo cyayo. Urebe ukuntu abanyamakuru bagiye, umuntu wajyaga gukora, reba ibinyamakuru twatangije mu Rwanda muri les années 85, ninde wagiye kuba umunyamakuru? Uretse hari musanga mfura wari urangije muri université nawe yize za lettre, wenda nawe yagiye gukora ibinyamakuru kubera ko yari yabuze akaza hari simbizi. Hari ikibazo. Urakoze kuba utumye tugaruka kuri iki kibazo kirebana n'abanyamakuru badafite uruti rw'umugongo. Nge mbita abahunahunyi akaba ari bo abantu bona baba baroha ubutegetsi, kuko
niba mwibuka neza umuntu bita Philbert Ranson wavuze ati gutaka kuvuga imyaka umutegetsi burya si ukumukunda kuko uba urimo kumuroha mu by'ukuri aba banyamakuru ngera ngo yenda baza bahutera usanga yenda ari uko baba badafite amakuru badafite ubumenyi ku bandi banyamakuru twigeze kugira mu gihugu ntiwaba warahuye cyangwa se wumve bavuga umuntu nka Musenyeri André Sibomana ngo ukomeze wigire inkoma amashyi mu mwuga w'itangazamakuru ntibyashoboka ntiwaba warasomye interuro yuriya Philbert Ranson avuga ati gusingiza umutegetsi ni ukumuroha ngo ukomeze nawe wigire umutsi w'ingoma mu Rwanda twagize abanyamakuru bose dushobora gukomeza kujya twibuka base Musambi nk'uko Emmanuel yarabivuze bahinduye imitekerereze y'abanyarwanda ku buryo n'ubutegetsi ngira ngo bushobora kubona nabo bwarabibonaga bituma rimwe na rimwe bufata imigambi yo kutaborohereza ndetse bamwe bagiye bicwa justement aho ngaho abo bose bagiye bicwa benshi abo bantu rero ntabwo ubutegetsi bwaboroheye André Sibomana uburyo yapfuye yapfuye ku butegetsi bwa FPR ariko ubwo urumva mbere hari Silvio Sindambiwe abantu bitwa base Musambi buriya bakoze akazi André Kameya yakoze akazi Sixpert Musangamfura nk'uko babivugaga Rwabukwisi Vincent Ravi uyu muntu watangije ikinyamakuru cyitwa Kanguka ngira ngo François Munyabagisha Rwabukwisi Vincent mwarakoranye wowe twatangiye twandika journal turi kwa mutwe bakenewe gukubitwa akanyavu bagakanguka mu by'ukuri ikinyamakuru Kanguka mwatangije cyakoze ibitangaza ngiye niko nabivuga ariko kugira ngo abantu babumve neza mwibutse ko bitandukanye na Kangura kugira ngo abantu batabyitiranya mu bisobanure neza kuko bifite ukuntu byaje bikurikiranye kimwe kigira ngo kigarure ibintu mu murongo ngira ngo mu bisobanure abantu batabyitiranya Jean Claude urakoze Jean Claude kuba unsabye yuko twasobanurira neza abantu ibyo dushatse kuvuga ikinyamakuru Kanguka kiri mu binyamakuru bya mbere byatangiye mu Rwanda muri za 89 cyangwa 8 oya twatangiye muri 85 85 nibwo twatangiye dutangira twandika akanyamakuru kitwaga Kazagwa twarimo dushakisha uburyo tubaho twari muri chômage ari Rwabukwisi ari ngewe tutunzwe n'umugabo witwa Semana Pascal tukandika inkuru ya Kazagwa kuko Rwabukwisi yari afite inkuru interessant iteye ubwoba cyane nuko ndayitapa turagurisha padiri hari umupadiri w'umudominikani muri Rafiki niwe wadutije stencileuse n'imashini ubwo Kazagwa inkuru irarangira ikinyamakuru tukita ejo nzamira nte dukopera radio Rwanda yadutubikana bon twitabaza umuntu witwa Alphonse wari ufite agence ABC araza tukonseye ko ikinyamakuru tukita Ndamaze ikinyamakuru cyiswe Ndamaze umunsi umwe noneho buracya mu gitondo turicara tuti no nta Ndamaze ntayo ubwo nta nubwo kiziye kiba publication no Ndamaze ubwo duhita dufata Kanguka ariko ubwo urumva muri iyo Kanguka icyo nashaka kuvuga nuko twabigiyemo ari kubera kubonabona ntabwo twabigiyemo kubera esprit kubera ko dufite philosophy y'ubunyamakuru twagiyemo tubanabona ariko tugenda tubonabona bon évidemment tuvuga tuti hari ibintu bitagenda neza mu bihugu kubera iki tubonabona ibi bintu bitagenda neza reka tubicukumbure mais tutangira François urakoze ni jewe histoire urakoze kuba utumye tugaruka kuri iki kibazo kirebana n'abanyamakuru badafite uruti rw'umugongo njye mbita abahunahunyi akaba ari bo abantu ubona baba baroha ubutegetsi kuko niba mwibuka neza umuntu bita Philbert Ranson wavuze ati
gutaka kuvuga imyaka umutegetsi burya si ukumukunda kuko uba urimo kumuroha mu by'ukuri aba banyamakuru ngera ngo wenda baza bahutera usanga yenda ari uko baba badafite amakuru badafite ubumenyi ku bandi banyamakuru twigeze kugira mu gihugu ntiwaba warahuye cyangwa se wumve bavuga umuntu nka Musenyeri André Sibomana ngo ukomeze wigire inkoma amashyi mu mwuga w'itangazamakuru ntibyashoboka ntiwaba warasomye interuro yuriya Philibert Ranson avuga ati gusingiza umutegetsi ni ukumuroha ngo ukomeze nawe wigire umutsi w'ingoma mu Rwanda twagize abanyamakuru bose dushobora gukomeza kujya twibuka base musambi nk'uko Emmanuel yarabivuze bahinduye imitekerereze y'abanyarwanda ku buryo n'ubutegetsi ngira ngo bushobora kubona bo bwarabibonaga bituma rimwe na rimwe bufata imigambi yo kutabohereza ndetse bamwe bagiye bitwa ntabwo ushobora kumva turakumva abo bantu rero ntabwo ubutegetsi bwaboroheye André Sibomana uburyo yapfuye yapfuye ku butegetsi bwa FPR ariko ubwo urumva mbere hari Silvio Sindambiwe abantu bitwa base Musambi buriya yakoze akazi André Kameya yakoze akazi Sixper Musanga nk'uko abivugaga wabo kwisi Vincent Ravi uyu muntu watangije ikinyamakuru cyitwa Kanguka ngira ngo François Munyabagisha wabo kwisi Vincent mwarakoranye kugira ngo mutekereze ikintu cyitwa Kanguka urumva no gutekereza ariko ngo Kanguka nuko mwari muzi ko abantu basinziriye bakeneye gukubitwa akanyavu bakanguka mu by'ukuri ikinyamakuru Kanguka mwatangije cyakoze ibitangaza nge niko nabivuga ariko kugira ngo abantu babumve neza mwibutse ko bitandukanye na Kangura kugira ngo abantu batabyitiranya mu bisobanuro neza kuko bifite ukuntu byaje bikurikiranye kimwe kigira ngo kigarure ibintu mu murongo ngira ngo mu bisobanuro abantu batabyitiranya Jean Claude urakoze Jean Claude kuba unsabye yuko twasobanurira neza abantu ibyo dushatse kuvuga ikinyamakuru Kanguka kiri mu binyamakuru bya mbere byatangiye mu Rwanda muri za 1989 cyangwa 8 nibyo François urakoze ibyo yenda tugomba kumvikanisha nuko hari abantu twebwe tudashobora no kwirarira ngo tuvuge ngo twajya gupfundura imishumi y'inkweto zabo dukurikije ibyo bakoze n'ibyo batangazaga mu bihe byari bikomeye rero nagira ngo numvikanishe ko tuvuga Kanguka ni ikinyamakuru cyafashije abantu gufunguka mu bwonko gitandukanye na Kangura y'uwitwa Hassan Ngeze izwi cyane yabaye legendaire mu bintu byo gushishikariza abantu inzangano hagati yabo Bwana Ismail nagira ngo mutari mwava kuri iryo jambo uranyumva yego turakumva nagira ngo nkuko François yarabikomoje avuga ati ese mbere y'iki gihe hari ishuri ry'itangazamakuru ryahoze mu Rwanda ubu ngubu ko rihari abarisohokamo bakora iki nagira ngo twibaze niba abanyamakuru muri ibihugu byacu aho usanga demokarasi haranirwa ibintu biba bitari byajya mu buryo harangwa bashyikirwa n'amashuri gusa cyangwa se abanyamakuru bashobora kwivumburamo abanyamakuru nk'uko mumaze gutanga ingero zigaragara bagize ibikorwa bagize ibigwi bigaragara kandi mu by'ukuri batarigeze biga itangazamakuru ku buryo bwimbitse umuntu yakwibaza ati mu gihugu cyacu kuba umunyamakuru kugira iyo nyota cyangwa se ubwo bushobozi bwo kuba umunyamakuru ugatangaza ibintu bikangura abantu bigomba kugirwa mu ishuri cyangwa ni ubumuntu bw'umuntu yihangira akabushyira hariya mbese akumva ari principe agomba kurwanira akaziharanira nagira ngo mvumve guharanira kuyobora rubanda kumurikira rubanda ni ikintu gikorwa n'umuntu ufite umutimanama yavukanye naho ibyo gushaka za diplome mpuzamahanga byo
urugero twabona abantu babyigiye bakabimenuzamo nk'abakantano ibyo batangaje nta rugero na rumwe dushobora kubikurikiraho. niyo mpamvu rero nagira ngo kumvikane ko n'abanyamakuru abo mwavuga ngo nta bushobozi bafite kubera ko batanyuze mu mashuri bari gukorera mu Rwanda. Ikibazo ntabwo kiri aho ngaho, ikibazo kiri ahandi ni ukuko tukasesengura tukamenya ikibazo. Nibyo uriya Sony Ntayombya muri The New Times yavuze ati n'ibifu by'abanyamakuru bituma batagira icyo bakora naho ubundi aho ngaho numvikana nawe. Ikibazo nuko bivugwa n'umunyamakuru nanone tubona yuko ari umuntu urimo kuvugira ubutegetsi avuga ngo ntago bwigeze bubuza abantu gutanga ibitekerezo byabo. Twemera ko uwo munyamakuru byavuga ari ukuri ari abanyamakuru. Umuntu yakwibaza impamvu noneho abanyamakuru b'iki gihe bagize isuku bafite umuntu bikweduka bashyize muri sisiteme yo kwakira yo kurya uwo muntu nyapfundo ry'ikibazo rizingiyeho. Kandi uzasanga ibyo binyamakuru azakoresha amafaranga, azakoresha n'iki n'ubwoba, gutera ubwoba. Uzasanga umuntu ari uzingiyeho ipfundo ry'ikibazo mu by'ukuri. Emmanuel, halo, ndakumva cyane. Bon, nibyo bivuga rwose, nibyo nanjye niko mbibona. Évidemment ibivuga umuntu donc twakumva personnage nge niko bon kuko iyo urebye nk'uko wabivuze kare FPR ifata ubutegetsi yari ifite yabonye hari occasion manque, hari umuntu yavuga ngo iki ari enfin occasion manque yashoboraga gukora ku buryo rwose ihindura ibintu neza. Nemeza ko iyo batajya kuba ari abantu baje bagafata ubutegetsi bishingikirije imbunda, kuko rega ni ibintu byoroshye kumvikana. None se uraje ufashe ubutegetsi wirukanye guverinoma inarume wowe ukoresheje imbunda, none se urumva utasingiza iyo mbunda, utagendera ku mbunda, urumva hari ikindi kintu washyira imbere uretse iyo mbunda nyine yaguhaye ubutegetsi? Ibyo ni ibintu normal rwose byumvikana. Noneho rero gusa ikibazo nuko aho habikorosi kugira ngo wa muntu azigobotore ingo y'iyo mbunda, yumve ko agiye gushyira imbere ibitekerezo, noneho areka abanyamakuru nabo abashyikira bakore, yoye kubakorompa. Niho hari ihurizo mu by'ukuri rikomeye. Tanke igihe cyose tuzaba tutagangahuye igihugu ngo tugaragaze ko izo mbunda zishobora gushyirwa hasi, wa muntu uzifite azakomeza nawe azishingikirize, nubwo yaza muri disikuru akavuga ati oya nanjye muri demokarasi imbunda rwose muzihorere, les principes zo kugendera ku bitekerezo nanjye ndazumva. Ibyo niko avuga, ariko mu by'ukuri aba aryamiye ya mbunda ye Rwanda, aba yifitiye umuheto we n'icumu rye ku musego. Ntabwo uzi igihe ashobora kuwubaturira. Niko hari ikintu yaba François Munyabagisha ugize neza na Emmanuel Senga tubaye tugarutse ku ngingo ikomeye mwari mwavuzeho, wenda abandi dufite mu batumirwa bataragira icyo bavugaho, ni yuko hari ikintu Emmanuel Senga yavuze cy'uko iyo bahamagarira abahunze gutahuka ko mu by'ukuri atari urukundo rundi, ahubwo ari ukugira ngo akebo bagereye mu bandi, cyangwa se uko bitwaye batahuka, uko byagenze amateka atisubiramo, cyangwa se ngo abantu batahe basa nkaho banyuze mu nzira twavuga itari y'amahoro, inzira itari nziza y'intambara. Mu by'ukuri ubundi igisubizo cy'impunzi ko gisa nkaho kizwi, kuki atari yo nzira abantu bahitamo mu by'ukuri, kandi iyo nzira akaba ari ya yindi y'uko abantu bavuga bati
aba bantu mu by'ukuri hari uburenganzira bwabo nabo bifuza ko bahabwa. Kuki inzira nk'iyo ngiyo y'amahoro atari iyo abantu banyura bakajya muri bya byo kubeshyabeshyana, mutahe ni amahoro, mumanike amaboko ni amahoro, cyangwa se bakazanategereza yuko abantu baminjirwa bakaba baza banyura ya nzira tutifuza twabaho ya yindi y'intambara. Sinzi niba dufite abatumirwa bacu bandi babiri tutarumva ku buryo kugeza ubu, sinzi niba Maître Innocent Twagiramungu tukiri kumwe. Ndakumva Jean Claude. Yego, twari twahereye Emmanuel Senga yahereye ku kintu cy'ingingo ikomeye mu bibazo byagwirira u Rwanda. Nabyumvise. Wagira icyo utubwira? Impamvu igisubizo nk'icyo ngicyo utekereza abanyapolitiki batabikora ni ukwikunda, ni inda nini, ni kwa kuntu uvuga uti no muvandimwe ariko nimucumbikira tuzasangira ibyo ntunze. Bavuga ati izi mpunzi ziravuga ko zifite uburenganzira ku gihugu nkanjye, ubwo ni byiza, zizasaba ko zisanzura muri politike, zishake kugira imyanya zazabona, tugomba guturana. Ibyo byose ni ubwo ngewe hari ikizangabanyukaho, nicyo kintu cyo kwikunda cya muntu, kinyoko muntu, gituma umuvandimwe yaheza undi hanze. Muzi ko hari n'imiryango imwe n'imwe yifuza ko bene wabo batatahuka kugira ngo bagumane amasambu yabo babohoje cyangwa se amazu. Muri 90 mbere y'uko FPR Inkotanyi itangira intambara yayo, mu by'ukuri hari imishyikirano yakorwaga na HCR yahagariye umuryango w'abibumbye na leta ya Uganda na leta y'u Rwanda ku byerekeye ikibazo cyo gucyura impunzi. Nubwo leta y'u Rwanda yagishyizemo imbaraga cyane, isa nitinze kuko hakomeje mbere kuvuga ko igihugu ari gitoya, ariko bageze babona ko ikirunga kigiye kuzaruka, ku buryo muri 90 rwose imishyikirano yari igeze kure cyane, hari porogaramu y'uko bashobora kuzacyura izo mpunzi. Nibwo rero na FPR nayo yashyizemo umurego cyane muri abatarashaka ko iyo gahunda y'amahoro yo kugira ngo batahe badafite ingufu cyane za politike, abatarabishakaga bashyizemo ingufu muri gahunda yo gutegura umugambi wa gisirikare kugira ngo batere vuba aya masezerano ataranonosorwa neza ngo arangire. Urumva ko no kwikunda ku mpande zombi. Ni kimwe nuko n'impunzi ishobora kuvuga iti bo ngewe nzataha ariko ngomba kuba ari ngewe ugenda nkagira ingufu ari kurusha barimo. Mbese ni ibintu bishaka kugira ngo haboneke ikintu nakwita equilibre, haboneke uko hazawe abantu babana ntawe uwiswe umuturage w'urwego rwo mbere n'urwego rwa kabiri mu gihugu cye. Aho hantu niho habari ikibazo gikomeye. Impunzi bw'iti ntibazankundira, nzitwa umuntu umeze nk'umucakara mu gihugu ningeramo. Abari mu gihugu nabo batize impunzi zishobora kuza zikitwaza demokarasi zikatubana ku butegetsi, ntihabashe kuboneka ikintu cyabahuzamo hagati cy'ukuntu bazumvikana mu by'ukuri kuri iyo kibazo cy'imbehe, cy'uko abantu bazumvikana bakagira bose uburenganzira busesuye kandi bungana ku biza by'igihugu. Niho ibibazo bikomera, niho ruba ruzingiye, ku buryo bisaba abagabo b'intwari ku mpande zombi, amema n'iz'impunzi ari n'abari ku butegetsi kugira ngo ikibazo nk'icyo ngicyo kibashe gukemuka neza. Urakoze Maître Innocent Twagiramungu. Victor Managira, koko turacyari kumwe? Uracyari ku murongo wa telefoni? Ndabumva neza. Nuko uri mu bantu navuga ko babonye byinshi, kuko biriya by'amashyaka bitangira mu Rwanda ntabwo navuga ngo warabibonye gusa, ahubwo warimo imbere rwose mu imikorere y'amashyaka urayizi. Ukurikije uko abakubanjirije babivuze kugeza kuri Maître Innocent Twagiramungu, icyo nakwita kwiga ikibazo nk'iki ngiki cy'impunzi
kubona abantu bakiri mu buhunzi imyaka ingana gutya, kubona abantu baravuye mu buhunzi bagafata ubutegetsi ntibabashe bazi ububi bw'icyo kibazo, ariko n'ubu kikaba kigihari, yewe na bamwe mu bari bari muri izo mpunzi zifite ubutegetsi nabo bakaba baragize gutya bakongera bagahunga ikibazo. Ibyo bintu nk'umuntu w'inararibonye wabaye mu mashyaka uzi imikorere yabo, n'ubu ngubu ko ubutegetsi ujya ubikorera isesengura, ni gute abantu batera umugongo ibisubizo abantu bose babona? Ni amayobera mu by'ukuri, ni kubera iki kandi bazi ingaruka mbi? Victor Manege Gakoko. Jean Claude urakoze, reka nanjye mbaze nshimire Emmanuel ku kiganiro cyiza yazanye rwose, cyatuma dushobora gusesengura neza uko ibibazo muri rusange biteye. Hari ijambo cyangwa se approach dukunze gukoresha muri ibi biganiro twagiye tugira, tuvuga tuti repubulika irarwaye, ese irwaye ite? Ese niki cyayivura? Ese umuti uzatangwa n'abandi? Uzakorerwa hehe? Ahangaha rero mbere na mbere tujye dushaka kugira ngo twumve ko ibibazo, nanone nditwaza ijambo rya François Munyabagisha, nuko tugomba gutanga ikibazo neza uko giteye kugira ngo dushake impamvu z'icyo kibazo. Impamvu rero ubonye impamvu biroroshye kugira ngo ugende ushakisha umuti. Akenshi repubulika yacu uko yagiyeho, navuga ko muri teori rwose, kuko bisa nkaho yafatiye ku bindi bihugu byagiye bishyiraho za institution républicaine, usanga nta kintu wayinengaho muri teori. Ariko muri pratique nka byari bamaze kuvuga by'abanyamakuru, ese dufite abanyamakuru beza? Muri iyi myaka 50 tumaze muri repubulika no muri independence, nta munyapolitike nyawe twigeze tugira. Ndavuga muri rusange, simvuga yuko atari za exception, ibyo birumvikana. Ndavuga nk'uko mwavuze bati nta banyamakuru bigeze bigishwa kugira ngo bakore umwuga w'ubunyamakuru, nibura za technique z'ubunyamakuru, kuko twumvise yuko no kugira umunyamakuru ugomba kugira ikintu cya talasi cyangwa cya vocation, kubikunda, kumva bigufitiye akamaro no kubyemera. Natwe rero abanyapolitike, les acteurs politiques bo mu Rwanda no kugera n'ubu abenshi ce sont des amateurs, no wirohamo. Ese reka ntange nk'urugero, ni nk'uko kubona imodoka nk'ubu bazana imodoka nshya ifite za electronique n'iki, ngaho imodoka ngaho ugasanga ukavuga ngo nanjye nzi gutwara imodoka, ukayirohamo utaramenya kwiga uko iyo modoka noneho igomba gukoreshwa, nta kuntu utayiroha. Natwe rero wagira ngo niko byagiye bigenda. Rero Victor, umbabariye utarakomeza, ndagira ngo kubijyanye, ntabwo ari uko ndi umunyamakuru wenda ngo ndashaka kubavugira, ariko ndagira ngo bitumvikana nabi, twibukiranye yuko hejuru yuko twabonye ko hari abanyamakuru bo mu bihe byashize bakoraga umwuga wabo ku buryo bufitiye akamaro abaturarwanda, abenegihugu, ariko ntituniyibagize yuko no mu bihe bya nyuma ya 1994 hari abagaragaye bagaragaza ubwitange. Muzi yuko hari ababizize, hari abishwe nyuma ya 1994, hari abahunze, hari n'abafunzwe. Mu by'ukuri nababaga baharaniye gukora neza uwo mwuga wabo, kandi nababaga bagamije ineza y'igihugu. Nakuganira ngo nongereho ushobora gukomeza. Niyo mpamvu natangiye mvuga nuko n'urugero rari ntanze parallelisme ku banyamakuru, kuko ibyo turimo byose nta n'umwuga wa politike, kuko abo banyapolitike niyo baza kugeza muri za institution bagakoresha institution za repubulika, aho rero niyo bagira ingufu zikomeye. Niba ugiyemo utazi uwo mwuga wa politike neza, nta kuntu
iyindi myuga yose ishamikiyeho cyane cyane nko mu binyamakuru bagendeye gukangura imbaga nyamwinshi batagirana ibibazo n'abo banyapolitike. Noneho nagarukaga ku kintu yuko nta banyapolitike dufite, niho icyo cyambere tugomba kubyumvaho, kuko niba utari umunyapolitike nyawe ntabwo rero uzajya gushaka umuti w'impunzi, ntibishoboka. Dore nk'uko ngubwo mwavuga muti umuti kuri Repubulika ya Kabiri, umuti w'impunzi ntabwo, ikibazo cy'impunzi ntabwo kigize kigirwa muri cadre social, kigiye muri cadre diplomatique. Ugasanga aho inzarwa bazana z'ubuntuza z'igihugu gitoya arizo bashyira imbere, aho gushyira imbere uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kumva ko ufite droit. Ngiyo mpamvu na ibindi byose ni symptome. Niba umunyapolitiki yumva ko umunyarwanda afite droit ku gihugu cye, ku kazi kanaka, kwiga, kwivuza, aho ngaho azaza afite indi bagage, indi approche yo kubaka igihugu no kugikorera. Ni aho ngaho nicyo cyonyine nagira ngo muze batise umuti ni philosophe, ni fondamental. Nta kuntu uzazana abavuzi, ntabwo uzazana umwefirmier agomba umushirurgien, ibishoboka. Donc tugomba rero. Urakoze Victor, urakoze cyane. Munyabagisha, François Munyabagisha, hari aho yari yavuze ati abanyabwenge aho ngaho niho bagomba kugaragarira bakagaragaza ubushobozi bafite. Ako kabazo bikunze kumbera akabazo ngewe nkavuga nti se ko kera u Rwanda rwari rufite abanyabwenge bake, turumvikana neza? Kera u Rwanda rwari rufite abantu b'abanyabwenge bakeya, ariko bikaba bigaragara yuko hari ibikorwa byo kurema u Rwanda rushya bagezeho, ndetse n'ibikorwa byo kurema. Umuntu yavuga yuko mbese nubwo bitaruzemo amakosa, bakoze ibintu bigaragarira amaso ya twese, byagaragaraga ko ari intambara barwanye, mbese nko kuzana ikintu cyitwa repubulika ni ibintu by'ubwenge bwinshi. None nk'ubu ngubu ko dufite abanyabwenge benshi n'akangari, ni impamvu ki kubonera umuti w'ibibazo by'u Rwanda binanira? Barishe cyangwa turabihindura tuvuge yuko dufite abantu bicaye ku ntebe y'ishuri bakarahura bya bindi twita ubumenyi bwo mu bitabo, ariko ubwenge bwabo ndi bwakadufashije kubana neza mu gihugu, koroherana, kwiteza imbere. umenye bivuze neza Jean Claude. Ubanza hari twabiganisha aho ngaho. Sinzi niba Emmanuel Senga dukurikije uko yagerageje avuga ku mubare wa za diplome. Yego, Emmanuel Senga dukurikije abanyabumenyi. Emmanuel Senga dukurikije ko ariwe uragiye uduha intango n'ireme ijyanye n'iki kiganiro. Sinzi niba tutagezaho tukaguca mu ijambo ukurikije aho waganishaga ku ngingo ifite ireme y'iki kiganiro mbere y'uko dukomeza. Umva munce no mu ijambo ntacyo byantwaye, kuko ikigamijwe ni ukujya ibitekerezo aho wagera hose, twunguranya ibitekerezo tukagira ikintu dutera imbereho, cyaba ari ikintu cyiza cyane. None kuri iyo ngingo twari tugezeho, Maître Innocent Twagiramungu yaravuze ati abo banyabwenge barahari uretse ko batigaragaza. Wowe ubibona ute? Bafite ubwoba bwo kwigaragaza, bafite ibyiza, bafite umutungo ubihishemo batabasha kubwira abantu kubera ubwoba tuzi twese buri mu bantu. Ibintu bimeze gute wamugana? Nkeka ko barahari abanyabwenge, n'ibyo barize barasohoka buri mwaka, bava mu mashuri yanyuranye, ariko iyo bose barangamiye kugira ngo bazabone kuri wa mugati w'igihugu imbere, nkeka ko ni bya bindi Munyabagisha avuga ko sinzi wabimubwiye cyangwa se ni Ismael, buriya ku rwego rw'abanyamakuru bashyira igifu cyabo imbere. ubwo baba bahindutse abahonahoniye. Nta kundi niko bahinduka
iyo bagamije gusa kugira ngo barebe ko nabaye hariya mu gihugu namwe mwakibayemo narebye uko amahindura yabaye impinduka yabaye bajya ku butegetsi bwa FPR nabonye abantu washobora kubona ukabona umuzi ari umuntu uvuga ijambo yihagazeho abwira abantu akaba yabereka inzira bajya kubona ukabona ni wa muntu akubwira ati yamumagaye avuga umuyobozi nashatse kuvuga n'izina yenda ahangaha ati yamumagaye niba bari samura ati genda byuka nkagenda ni umuntu twajya tugira impaka si muvuga izina kubera umutekano we nawe mu rwego rw'akazi nkamubwira nta na rimwe ushobora gukora ikintu ntabanje kumva impamvu yacyo arambwira ngo ariko ayo mateori yawe wayavanye nguko jyewe iyo mpamagaye yaba ari 8:00 z'ijoro ko natekereza mpita njugunya ikiringiti nkagenda uko se urashaka ko uwo muntu ahagarariye abandi bantu benshi bameze nkawe ni abantu basimbuje ubwenge no gutekereza indonke igifu cyabo nta kindi nibyo kibazo dufite nubatera ubwoba icyo ni ikibazo kitoroshye ku buryo ahubwo hari igihe Manuel urakomeje nongeraho ko nari ndimo kujyaho ko nubatera ubwoba biramworohera cyane kuko afite mbere cy'abashukisha kibakanga ni ukuvuga kureba ukuntu akuze igifu cyabo murakoze yego François Munyabagisha mu by'ukuri dushobora kuvuga ngo hari ingingo ebyiri nshaka kuvugaho latsi nk'uko tubavugaga mu mwanya hari ubwenge bwo mu bitabo ariko murabizi ko buri muntu wese yewe n'abaganga barangiza bari ngo abadogiteri ariko akazi nyabumenyi babwigira ku kazi ugasanga ahubwo n'umuforomo umwinfirimieri arimo aramwigisha aramwerekera ukuntu bigenda ariko aza afite umutwe munini ariko mu by'ukuri abuze no mu buzima rero burya nabwo abanyabwenge abantu bagomba kumurikira igihugu burya hari ikintu twahombyeho yewe muntu uza muri referanse zanjye kumwe abantu bavuga bati ninde muntu wakumurikiye ntekereza Frere Bernard Huren wo muri groupe scolaire hari ukuntu si amasomo si imibare yanyigishije si iki ariko hari ukuntu yahumekaga imibanirane n'abantu imibereho gutekereza ubuzima la question existentielle ukuntu yabitekerezaga ibyo bintu byaramfrapye undi muntu nawe nibuka ni umuntu witwa nayigize iki nayigize nte uriya philosophe François Xavier nayigize iki nayigize iki uriya yari umwarimu w'ubwenge bw'ubuzima buhanitse cyane ariko wasanga abantu bamusekera ugasanga abantu mu Rwanda baramuseka ngo yigize umusarizofe noneho ugasanga umufilozofe baramusekaho kugira ngo bahabwe agaciro urumva ariko nyamara abantu benshi n'abantu yigishije benshi bafite amasomo yabasigiye na n'ubu ngubu bakibuka bakigenderaho abafasha kugira yesi yanyigisha ariko ndamuzi Butare kubera ko nabaye Butare nasomye igitabo cye nicyo gitabo cya mbere nashoboye gusoma mais 30 bon kucyandikiwe muri groupe scolaire mais abo nibakireba bamuswayiri ngaba abantu bakize rubo bariye ngaba abantu wavaga muri universite cyangwa warize ukaza wikora ibyo bitabo n'ibyo bipapuro n'ibyo biki byose utagize ariko wagera hanze wakubitana nabo wakwifrota nabo noneho bakakuvungurira kuri bwa bumenyi noneho ugakura ikibazo rero twagiye tugira nuko muri ibi byago byose twagiye tugira duhere no muri za 73 hari abantu b'abanyabwenge bashoboraga 73 abanyabwenge bashoboraga kuvungurira kubakirangiza bahise babacyotura barabateza disparaître ingunge iyo ufashe igihugu ukagivanamo abantu b'abanyabwenge wenda nka mirongo
kandi wenda cyari gifite cyari gifite muri mirongo gusa ubu ugisubije inyuma cyane ubu ujimije ubwenge ubu buvanyeho no ku kindi kintu reka nongera ngaruka ku kindi gato mbabara akantu gato cyane muri 88 mu kinyamakuru Kanguka umuhungu wandikagamo witwa Rugenyange Noheli yanditse article mu kuyitanya twanayandikanye ndayo nuko nge nari ndi hano muri Canada avuga ati mu myaka 10 nta munyabwenge uzaba ukiri mu Rwanda muri 88 kuvuga icyo ubwo yaherega ukuntu iruhande umunyeshuri wabaga ari bashyira imbere ni wa wundi w'umusalo umusalo ufite ubwenge umuntu w'umuhanga nk'abantu nk'abakanimba ahubwo barakubitwaga n'abandi abo ntabwo bari bagiye no ni Kigali muri leta wasanga bashyira imbere umuntu uzi siporo uzi kuririmba uzi kubyina uzi gukora animasiyo no ugasanga muri university wajya kwigisha muri university wajya uri muri university ubona abanyeshuri ukabona abanyeshuri barimo barexera ngo kuba basaro umunyeshuri akinjura mu ishuri n'icupa rya byeri none ugasanga undi arashaka ngo kurusha abandi gusebya abakobwa none ugasanga ibyo bintu nibyo byagiye imbere none se ubwo urumva uwo muco wo guhinga ubwenge babusifuye babukize hasi bazamuye inda nguko rero ukuntu twiro turuva n'abantu bafite amadiplome bajya mu kazi ugasanga mfete ibida nibyo birimo byaruka uragira ngo bigende bite mwabagabo mwe ko ari aho ibintu byapfiriye urakoze cyane François urakoze cyane aho ngaho turimo yenda twegerane n'iherezo ry'ikiganiro cyacu muranyumva neza Isumayire uwanyemerera gato yego Jean Claude Emmanuel Senga uko yatugejejeho ibitekerezo ingingo yatubereye ireme ryo kugira ngo tuganire ari no kwibaza ngo dukurikije uko twabonye ibyagiye biba mu Rwanda mu by'ukuri byagenda gute kugira ngo abantu batongera bagasubira mu makosa yakozwe ni nko kuganisha aho ngaho njye nkumva nibazaga buri wese agize nk'amasegonda 30 ndibuka mu mwaka w'2000 narangira avuga ati ibi bintu murimo mwabategetsi mwashaka mu miriro ku butegetsi nimudakosora mugakomeza muri aya makosa nk'ayabaye mu bihe byashize muzatuma igihugu gishobora kongera kugira ibyago nk'ibyo cyanyuzemo uwo muntu ariho ni umugabo witwa Pasiteri Bizimungu icyo kintu yarakivuze yakivugiye kuri radio BBC kabuza miryango hari mu mvo n'imvano ngira ngo ku ngingo ireme y'ingingo Emmanuel Senga yatuganirijeho harimo no kugira ngo abantu birinde ikintu cyatuma bagwa mu makuba bagwemo kubera kutavana amasomo nyine mu byago cyangwa mu bibi banyuzemo umuntu yitegereje uko ibintu bimeze ngubu mu Rwanda biteye ubwoba kumva ngo abanyarwanda dufite abantu bahoze ari ba perezida b'inteko ishinga amategeko kuri ubu butegetsi bwa FPR baburimo cyangwa babukorana nabwo bari hanze barahunze uyoboraga ingabo cyangwa wari ufite undi mwanya ukomeye abasirikare bafite amagara abaminisitiri ngira ngo bakaba hafi 10 ni ikibazo gikomeye kitaboneye umuti ninde udafite ubwoba ko twagira akaga nk'akabaye none rero buri wese nge bishobotse agafata amasegonda 30 akatubwira ati aba bantu bafite ubutegetsi nabagira inama iyi wenda ntacyo mbigisha ariko ubundi dore icyakabaye kugira ngo twirinde kuba twaburirwa n'andi makuba igihugu cyacu cyaburirwa n'andi makuba ibintu byanyura mu nzira y'amahoro abantu u Rwanda rukaba u Rwanda rwiza bigende bite kugira ngo abantu batongera kugwa mu byago nk'ibyabaye reka nihereho Jean Claude kuko Victoire Manege Gakoko yego yewe ntabwo rwose mvuga menshi ibiganiro nk'ibi twatangije muri VPRX ibiganiro dukora muri Siri
tugeza ku banyarwanda, tugeza ku bandi badatekereza kimwe nkatwe, twifuza ko nabo batanga ibyo kugira ngo ibitekerezo bijye hamwe, hazavemo rihamye. Nguyu umuti, niba atari n'umuti nyamuti yenda yo kugira ngo aya mahanda tuzagaruka, nibura ni itangiza urukingo. Yewe ntakwifuza rero ko bikomeza ngaya amagambo yanyu. Halo Jean Claude. Yego Victor Manegeka, turakumva, komeza. yarangije Jean yaduhaye umwanzuro we mugufi cyane mwiza cyane. Sinzi niba yenda hari undi muntu wagira icyo abyongeraho, cyakora njye nagira ngo nanjye nibutse cyane cyane ibintu abatumirwa bacu bagarutseho bavuga bati ikibazo cy'u Rwanda gishingiye ahanini ko kuba abanyabwenge bagifata nk'uko Victor yarabivuze. Ikibazo cya dialogue ni ukuvuga abantu kudasuzugurana. Hari ikintu Abanyarwanda bakunze kugira cyo gupingana, ni kibi cyane. Abantu bari bakwiye gutera intambwe yo kwegera abandi, abo mudahuje ibitekerezo, abo mudahuje ubwoko, abo mudahuje uturere mukomokamo. Ikaba intambwe ya mbere yo kugira ngo abantu batangire bavaneho ikintu cy'urwikekwe. Noneho icyo kintu kikaba cyatuma nka guverinoma iriho mu Rwanda yaje nko kuba yafungura urufunguzo rwo kugira ngo habe gusa ikintu cya dialogue. Bakunze kugishyikirana abantu bakagira ubwoba, ariko nabita dialogue kubasha kwicarana n'abantu mutavuga rumwe, mukaganira, kumva ibyabo bakumva ibyawe, mukana ari cyo mushobora kugeraho, ariko no kuba mwabasha kwicarana mukavugana. Ikintu rwose nkeka ko gikenewe cyane ari amasosiyasiyo tubamo, amasosiyete sivile nayo ko akarushaho kujya gusabana no gukora ibiganiro cyane nk'uko twabitangiye, ari noneho n'abanyapolitike bagatangira ku iyo dialogue mu mashyaka yabo yacitsemo ibice byose, hakaba za dialogue, demokarasi igatangirwaho, nabo bagashakana, ari abari muri opposition n'abari mu mashyaka y'iki butegetsi buriho mu Rwanda, kugira ngo abashe kuba nk'ikintu cya dialogue cyatuma bashaka kugitera imbere, tukagira nk'ikintu twazubaka kimeze nka komisiyo y'ukuri n'ubwiyunge, cyazatuma Abanyarwanda ibintu byose babishyira hanze kandi hatagambiriwe kugira ngo bumvishwe, bafungwe cyangwa bicwe, kugira ngo tubashe kubona ikirangura cy'igihugu, abantu babashe kuba basimbana ku butegetsi nta maraso amenetse. Ndumva ariyo nzira twagombye kujyana. Sumaye ndakomeza. Hari akantu ushaka kongeraho mbere yuko dusoza, Emmanuel Senga? Ndashaka kugira icyo nongeraho nyine kigana muri uwo murongo nanjye, ari byo Manege avuze, icyo Maître Innocent avuze, byose biraganisha hamwe. Ni ukuvuga ko dukeneye ikintu cya dialogue, dukeneye ikintu cya dialogue. Yenda ikibazo kigasigara ari ukuvuga ngo izateranwa nande, izaba gihe ki, izateranwa nande, twe tuzabyifuza, abandi hirya babyifuze, ninde uzabahuza kugira ngo iyo dialogue ibiriho. Aha rero nagira ngo ntange igisubizo, nimushaka museke, ndashaka Olivier Pelex izahuza. Kuko wa mugani, reka muzi ko mu kwezi kwa 12 akenshi mu Rwanda hakunze kuba icyo bita ngo inama y'umushyikirano. Mujya mubona Perezida Paul Kagame ajya hanze ngo Rwanda Day. Icyo kintu mwagira icyo mukivugaho? Reka maze nyirangize. Yego rwose Emmanuel Senga. Yego, ndababwiza ukuri ko nigeze kubitekereza, ndabandi nabira by'amashyaka tuvuga tuti aya mashyaka yacu akora atatanye, cyangwa se amashyirahamwe tuyita amashyirahamwe akora atatanye, nakeneye umuhuza. Nta shyaka rizahuza amashyaka kuko ntabwo azarikundira. Mwarabibonye
kuri experience ya nyakubahwa Twagiramungu Faustin ashatse guhuza amashyaka ayamwangiye niyo menshi. Bon, amashyaka azahuzwa n'ikiri neutre. Muri ibi bintu bivuga byose muri aya masosiyasiyo avuga, nta association nta shyirahamwe rivuga ukuri humeka ukuri itabogamye kurusha VPLX. Iyi VPLX ifite ubushobozi bwinshi kuko ifite za horizo zinyuranye. Ndababwiza ukuri ko tubishyizemo ingufu, iriya nama ya dialogue y'iki twazayiteranya kandi kazakorwa. Murakoze. Ko natubwiye se ubutegetsi kuri ibyo ngibyo navugaga bajya bakoresha umushyikirano, Rwanda Day n'ibindi bijya gusa gutyo, hari umusaruro bifite umusaruro cyangwa ntabwo bifite? Oya, biriya ntabwo njya mbivuga, ni ibintu byo kwiyamamaza. Biriya nta, muzi ko Rwanda Day yavuye ku bintu bya diaspora byahoze biba hano mu bindi bihugu, abantu bagatumirana bagashyikirana bagasangira, imiryango igahura. None babonye ari ibintu bishobora guhuza abantu, bavuga ati bariya abantu bashobora kuzajya babishyiramo abandi, leta irabirekipera, leta y'ikigali irabirekipera. Ni ibintu byarekipera ejo bundi ntabwo ari na kera, irabifata none ibigira Rwanda Day. Ariko ireka kuba Rwanda Day, noneho urebye bivuga iyo ari Kagame uje, ntabwo ushobora kuba Rwanda Day Kagame adahari. Byataye inyito yabyo by'imishyikirano by'i Kigali byo hariya ni uburyo bwo kugira ngo Kagame Day niko basigaye babyita hamwe. Mu mishyikirano buriya ni ahantu inzego za FPR n'ubutasi ziba zigira ngo zirebe ko abakozi bose bari mu myanya bose baje i Kigali baze no kuvuga bya bindi by'imihigo, ariko mu buryo bwo kubahuza kugira ngo barebe ko bose bahari barebe impumeko. Ndetse iyo uzi ubwenge, iyo ushaka kuva muri kiriya gihugu ukarikira habaye biriya by'imishyikirano ugatambuka, nta muntu uri mu makomine n'abapolisi. Reka nshimire Emmanuel Senga, mushimire kuba mba neza. Turakumva Ismail. Nagira ngo nshimire Emmanuel Senga utugiriye icyizere nk'iki ngiki. Twebwe Munyabagisha hari akantu gatoya ashaka kwangiraho mu masegonda make. Francois Munyabagisha. Aha, urakoze. Narigize ngo Ismail agiye kumfungirana. Bon, donc hari ibyo Emmanuel avuze n'ibyo wenda si VPLX abanyamakuru ndabizi ko ari 4e pouvoir, 4e cyangwa 6e pouvoir. Bon, ntuyishyire kure cyane. Ça dépend aho tuba turi. Bon, non, ariko icyo ashaka kuvuga ndacyumva, ni Siri par contre nuko yakoreshe VPLX niyo turi mu, ariko mu by'ukuri ni Siri. Nge Jean Claude avuga uti u Rwanda, abategetsi b'u Rwanda umuntu yababwira iki, cyangwa se n'ibyo ngibyo by'imishyikirano cyangwa se bya Rwanda Day, bari muri za celebration za regime uko bayirimo. Regime barimo ni regime igendera ku gisuti. Ntabwo rero turi muri regime imwe, turi muri logique imwe, ntabwo turi muri philosophe zimwe. Nta nama ushobora kubagira là-dessus, ntibishoboka. Ahubwo twebwe icyo tugomba gukora, kuko nabo bari muri iyo regime kubera ko hari ahantu abanyabwenge babaye defanye, hari ahantu urumuri rwazimye, eliminatio et salus populi, ururimi rwarazimye haka umwijima. None mu mwijima baraza bimera nka yabiye yagiye Nyanza igasanga basinziriye, hanyuma ingoma na n'ubu ngubu ikaba ikivugiza. Donc rero bariya nabo nta kintu tubasaba, nta kintu twabagera mu inama ngo bahindure bagire gutya, ibyo ntibishoboka. Par contre twebwe dushobora gukora ni ugusesengura, tukagaragaza, tukongera tukarema intera za repubulika, tukabereka ko muri repubulika buri muntu wese ariganya. Niko kazi rero abanyabwenge bagomba gukora.
kongera kurema gushinga intango za repubulika gushinga n'inkingi zayo tukerekana plan y'ukuntu muri repubulika buri munyarwanda wese iyo ava akagera y compris bariya nabo azahungukira niyo nshingano dufite yo kwerekana icyo kintu nitwe rero bibazwa abanyabwenge nibo bibazwa aho batari tugomba kubashakisha aho bari hose bwa bwenge aho bwabaga hose tukajya kuhashakira kwacumba dufite ingorane kubera ko hari abanyabwenge benshi hari abanyamakuru benshi bari bafite bashobora kubidufasha y'ubutegetsi turimo ya regime turimo y'igisuti hanyuma abo ngabo ubuzima bwabo ariko si y'ubu gusa mwibuke ba Ferikura ba Sindambiwe twavugaga hari abantu ba Feliciani bariya Feliciani uriya w'umunyamakuru ni Semusambi abantu bose ntabwo bishwe ntabwo bahonyowe ku iyi regime ni uguhera kera urumva ko ari ikibazo cya repubulika niho rero abanyabwenge urakoze cyane tutavuga ngo turareba regime iyi ngiyi ahubwo tureba igihugu sasira hari wigeze kuvuga ngo gusasa inzobe ndumva ari inosa hari ibyo bintu tugomba kongera kujya kubicukumba tukajya kubishakisha tukareba tukifashisha abantu bakuze basheshe akanguye tukifashisha abantu tugashakisha abanyabwenge tugahimba ubundi tukabushaka hanyuma njyewe naho ngaho mbona umuti urakoze cyane François Munyabagisha umwanzuro ugushijeho ni nawo numva mu nshingano zacu VPRX twiyemeje zo kujya gushaka abo bantu b'abanyabwenge bagomba kuza bakamurikira abandi bakabera abandi urumuri nubwo twese tuzi neza yuko abo banyabwenge benshi ubutegetsi bwagiye bubacisha mu ryoya ni ukunyuza mu ryoya benshi bagiye bitwa abandi bagahindurwa impunzi bakajya kure y'igihugu cyabo abasigaye mu gihugu bagahindurwa ibyo nakwita bimwe basigaye bita ibigarashahari bitagira umumaro ubwo abasigaye bagahitamo kuba bampahira inda nyine bakemera bakarinkoma amashyi aribo tubanamo abanyamakuru ndetse n'abayobozi b'abanyapolitiki abayobozi b'amashyaka bahitamo nyine gukoma amashyi kugira ngo baharanire ineza y'abaturage n'ineza y'igihugu ubwo rero mu nshingano zacu VPRX na CIRI le club des intellectuels rwandais intègre tuzakomeza urugendo rwo kujya gushaka abantu bo kumurikira abandi mu by'ukuri ni intambara itoroshye kubera yuko imbere yacu hazaba hari abo bandi bitwa abanyabwenge ariko nibwira yuko ari abantu baba badashaka yuko abanyarwanda bajijuka ahubwo bakaba bari mu rugamba rwo kurwanya ubwenge byibwira yuko bizageraho ko abanyarwanda aho kugira ngo bashidukire kurwanya kanaka bavuga bazi yuko afite za misile afite za blende bagombye kwitabira kurwanya abo bantu b'abatanshuro bitwaje amakaramu cyangwa se za mikoro abamenya abo bantu bayobya imbaga ikitura buhumye mu rwobo maze rero nagira ngo mbashimire mwese abatumirwa bacu mbashimira ko mudacogora mu gutanga umuganda wo kurema u Rwanda rushya muri VPRX dufite icyizere ku inyigisho mutanga mutagosorera mu rucaca abadukurikira barabitugaragariza ubutumwa bwabo budushishikariza gutera imbere ubwo butumwa bukaba bumaze kuba bwinshi nabo mbese nkaba mbashimiye reka nibute ko twari kumwe na bwana Emmanuel Senga uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano muri Canada twari kumwe na François Munyabagisha ndetse na Victor Manegeka Koko i Paris mu Bufaransa hari mugenzi wanjye Jean Claude muri Ndahabi i Buruseli mu Bubiligi ni Maître Innocent Twagiramungu maze rero mwese mukomeze mugire impagarike naho butaha